Ndabasuhuje ikaze nano ni kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Tugiye gufungura inzugi zose zifungiranye ibyacu. Ukeneye buji n'urufunguzo urwo ari rwo rwose. Andika amazina yawe kuri buji uhereye kuri ako kaziga kari iruhande rw'ahari urudodo ruzamura urumuri. Wandike amazina yawe yombi uhereye kuri Kristo ujya kuri pagani. Urakora ku buryo ahura na buji yose hepfo no haruguru nyine, hanyuma uhindukize ku rundi ruhande, ubwo ni buryo n'ibumoso, wandikeho igihe wavukiye. Ariko nugera ku kwezi, niba atari kwa 10, kwa 11 cyangwa kwa 12, ntuyahine, ntuhine nyine mu mibare 0-8 cyangwa 0 kombiye gutyo. Wandike ukwezi mu rurimi ushaka ariko mu magambo arambuye. Nurangiza ufate urufunguzo wandikishije kuri buji n'ukuboko kw'iburyo na buji n'ukuboko kw'ibumoso, buji nyine uyicane uyirambike ku meza aho ubona utuje, aho ubona ugiye kuvuga ibyo ushaka nta stress, nta amazi ya buji kugwaho. Hanyuma rero ugiye gufungura urugi rw'imigisha, urugi rw'igikundiro. Nyine abantu bakwanga nta n'impamvu, kubera iki? Ufite icyangiro, sinzi igihe bakigushyiriyeho. Urana kwa impamvu tuyandikaho amazina yacu ndetse n'igihe twavukiye, nuko wakuvuzeho ibyo bintu byagukurikiranye yabivuze ukivuka ati ntacyo azigeraho. Kandi kuko harimo umuntu upfa gutya atamenyera ibanga, iyo utazi neza ko Imana iburizamo iyo mivumo ukarinda upfa rwose nk'uko babikuvuzeho, imivumo irafata. Ariko mu kwizera Imana umuvumo ntufata. Hanyuma rero ufungura ibyo ubona bifungiranye, akazi, urushako, urugo rwawe, urabona reka data ntago bicamo. Ikintu icyo ari cyo cyose ubona gifungiranye mu buzima bwawe gifungure. Nurangiza mu gusenga, hanyuma ugende witurize, ubuzima bwawe burahinduka seriously. Kandi kwizera Imana mbere ya byose. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kanda subscribe, like na comment, sharinge no ku bandi. Imana ibarinde.